Ndabasuje mwe mwese mukomeje gukurikira Urusaro TV. Urusaro TV ni channel ushobora kureba mu Rwanda, hanze y'igihugu ndetse n'ahandi hatandukanye. Aka kanya tuje kuvuga ku nkuru ibabaje, n'inkuru yashenguye imitima ya buri wese, n'inkuru iteye agahinda, n'inkuru ibabaje cyane. Gusa Imana imwakire mu bayo. Mu gitondo cyo kuri wa kane, nyirakuru wa The Ben na Green P wari utuye mu karere ka Kayonza yitabye Imana azize uburwayi. Umwe mu bari hafi y'umukecuru yatangaje ko nyirakuru wa The Ben yitabye Imana mu gitondo cya kare ubwo yari arembye, hanyuma akaba bamujyana kwa muganga agashiramo umwuka atarabona ubuvuzi. Ya uyu mukecuru we yitabye Imana mu gihe umwuzukuru we Green P yari mu Rwanda nyuma y'igihe kirekire yituriye Dubai ari washakira ubuzima nk'abandi bose. Mukangarambicu ne yitabye Imana mu gitondo cyo kuri wa kane tariki 28 werurwe 2024, akaba abyara wa The Ben na Green P. Dukomeje kwihanganisha uyu muryango kandi Imana yo mu ijuru imwakire mu bayo. Munyemerere tugaruke tubabwira kwishimwe ubukeza Pamela uburyo ki yashimiye uyu mukecuru amubwira ati, sinzakwibagirwa mukecuru wanjye wambereye imfura, wambereye intwari, nzahora nkuzirikana. Ubukeza Pamela yavuze kuri nyirakuru wa The Ben wari umufana mukuru w'uyu muhanzi amwifuriza iruhuko ridashira. Pamela Uwicyeza mu butumwa yashyize hanze yagize ati, uruhukire mu mahoro nyogokuru wanjye nagukundaga. Yagarutse mu kubyo azahora mwibukira ati, iteka wangiraga amashyengo, iteka wangiriraga amashyengo ukanitesha, tuzahora tugukumbura. Ibi yabivuze mbere gato yuko The Ben agaragaza ko ababajwe cyane no kubura nyirakuru yafataga nk'urukundo rwe rwa mbere. Ni mu gihe kuko uyu mubyeyi yakomeje gushyigikira uyu muhanzi mu bikorwa bye by'ubuhanzi cyane. Ndetse ababyibuka neza The Ben yagarukaga, ubwo The Ben yagarukaga mu Rwanda mu mwaka 2017, nyirakuru wa The Ben wabaye wa mbere mu kumwakira. Uyu mubyeyi yabaye hafi ya The Ben mu gihe cy'ubukwe yaba muri 2022 ubwo yasezeranaga imbere y'urukiko, no ku mpera zo mu mwaka 2023 ubwo yasezeranaga imbere y'Imana. Nyirakuru wa The Ben ndetse na Green P yitwaga Mukangarambe Junior, akaba yaratuye mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Inkuru y'urupfu rwe yamenyekanye mu rukerera rwo kuri uyu wa kane tariki 28 werurwe 2024. Uwicyeza Pamela yasoza agira ati, ugira uruhuko ridashira mubyeyi, wanyeretse urukundo uburyo ki wanteteshaga, sinzigera nkwibagirwa. Imana izakwakire mu bayo. Ukomeze gukora subscribe, like, share and comment.